Ndagusuhuje cyane cyane uyu munsi ngiye kugaruka ku kintu gikomeye cyane mu muco nyarwanda, gikomeye cyane muri rusange ku isi yose, gikomeye cyane muri rusange ku banyamadini, muri rusange ni ikintu gikomeye cyane. Icyo ngicyo rero nta kindi, ni ikintu mu Rwanda twahaye izina ryitwa ubutinganyi. Ariko ndaza gukoresha amagambo yitwa umurongo w'imyitwarire nyerekezabitsina, sexual orientation, umurongo w'imyitwarire nyerekezabitsina. Hanyuma ariko tuze kureba n'icyo bakunda kuvuga ngo gender identity. Icyo ngicyo nicyo ngiye kugarukaho kuko ndashaka kukwereka iby'ingenzi wasobanukirwa ku butinganyi. Ese uretse kumva ngo abantu bakururwa n'abandi bantu bahuje ibitsina, cyangwa se ngo abantu ngo bakururwa n'abo bahuje ibitsina ngo bakanakururwa ngo nabo batabihuje, ngo cyangwa se ngo abantu ngo usanga ngo umuntu ngo yiyumva ngo ari umuhungu ngo ari nyamara ngo inyuma ngo afite imyanya myibarukiro y'umukobwa. Ese ibyo bintu wigeze ubyibazaho ngo ubitekerezeho, ubiganishe kure, urenge imitekerereze iterwa n'idini, cyangwa se imitekerereze iterwa n'umuco, cyangwa se imitekerereze wibaza impamvu abanyamerika n'urugero bageraho bakavuga bati abo bantu nabo babaho uburenganzira bwabo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ese wabuzi igihe umuntu atangira kwiyumvamo ubwo butinganyi? Ese wabuzi ahantu bituruka? Ibyo ngibyo ndashaka kukubwira utuntu duke cyane ku bintu wazirikana, cyangwa se ku bintu wasobanukirwa ukajya uvuga uti nanjye hari icyo mbiziho. Umurongo rero w'imyitwarire nyerekezabitsina cyangwa se sexual orientation ni uburyo nyine umuntu yiyumva bimuganisha ku gukunda umuntu badahuje igitsina. Ubusanzwe aba agomba gukunda umuntu badahuje igitsina, reka mvuge ngo aba agomba, kubera yuko niko umuco ubidusaba, niko abantu babibona ndetse n'ibihugu byagiye bitanga ubwo burenganzira. Ubona hari abantu benshi babyibazaho bakavuga bati kuki abantu bageze aho basaze, ugasanga batangiye kubyerekeza muri za Sodomu na Gomora. Ubwo rero nari ngisobanura yuko uwo murongo nyerekezabitsina ari uburyo umuntu bimuganisha ku gukunda umuntu badahuje igitsina, uwo bagihuje, cyangwa se ugasanga binamuganisha nanone ku gukunda abo bagihuje n'abo batagihuje. Ibyo ngibyo byose ni ibintu bibaho, ni ibintu twumva ku isi, ni ibintu bishoboka. Hari abo bita rero straight, abo bita straight cyangwa se heterosexual mu rurimi rw'icyongereza. Abo ngabo ni abakururwa nabo badahuje igitsina. Abo ngabo ni nabo benshi, cyangwa se muri rusange ni nabo abantu benshi ku isi bumva ko aribo bari mu kuri, cyangwa se bumva ko bakora ibintu nk'uko Imana yari yabiteganyije. Abakururwa rero nabo bahuje igitsina nibo iyo ari abakobwa bita lesbians, noneho baba ari abasore, ubwo abakobwa nyine cyangwa abagore, naho baba ari abasore cyangwa abagabo bakitwa gay. Naho abakururwa na bombi rero nabo babaho, donc ugasanga umuntu akururwa n'abagore kandi agakururwa n'abagabo icyarimwe. Kujya gutereta umugore mugenzi we yabishobora, kandi yaza guteretwa n'umugabo nabyo akumva ni sawa. Abo ngabo bakururwa na bombi rero, abo bahuje igitsina nabo batagihuje, nibo bita bisexual. Habaho rero n'abantu bitwa transgender. Abantu bitwa transgender, abo ngabo ni abantu baba bafite igitsina gitandukanye n'icyo bavukanye, cyangwa se ba bantu bahinduje nyine bagafata ikindi gitsina gitandukanye n'icyo bavukanye. Ukaba waravutse uri umuhungu ariko ukumva ukwiriye kwibera umukobwa, ugatangira kwitwarira imyitwarire y'abakobwa, y'abagore, kwa kundi kera mu Rwanda umuntu nk'uwo bahita bavuga ngo ni cyabakobwa, ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga watangiye kuba cyabakobwa. Noneho we akabyiyumvamo cyane, akajya yiyumvira ari umukobwa aho kugira ngo yumve ko ari umugabo. Iterambere rero aho ryaziye muri biriya bihugu biteye imbere, abantu bafite n'amafaranga menshi bashobora gukora ibyo bashaka, uyu muntu akagenda akajya kwa muganga bakamubaga, noneho bakakuraho cya gitsina yavukanye, yari yaravutse ari umusore, noneho bakamutereraho icyo yifuza. Arifuza kuba umukobwa, ubundi bakanamutera imisemburo ijyanye nuko guhindura igitsina. Donc niba waravutse uri umusore baguhaye igitsina cy'abakobwa, bakagutera n'imisemburo iza gutuma uzana amabere, uzana amabuno, uzana ya mataye nyine ya gikobwa abasore bifuza. Abakururwa rero nabo bahuje igitsina nabo batagihuje, ndetse bakanakururwa nabo ngabo ba transgender. Donc urumva uwo wowe abasamira byose. Ari abahuje igitsina ni sawa, abo batagihuje ni sawa, ndetse n'abo ngabo bavutse ariko nyuma bakaza kwihinduza igitsina nabo ni sawa. Abo ngabo rero nabo babaho, bakabita pansexual. Ntabwo byoroshye. Abantu rero bamwe
ku mpamvu zitandukanye bashobora kwigaragaza nk'abari mu cyiciro kimwe nyamara atariho baherereye ahubwo bari mu kindi cyiciro. Umuntu akigaragaza nk'ukururwa n'abo badahuje igitsina n'urugero, ariko mu by'ukuri ugasanga akururwa n'abo bagihuje, byagera aho ngaho cyangwa se kera kabaye ugasanga biramunaniye gukomeza gusa naho yiyoberanya, cyangwa se yarabikoraga kubera ko umuco ni kubimusaba, cyangwa se abona ariko abantu nyine bagomba kubigenza, ariko yumva atazi ibyo ari byo, yumva atanabikunda, yumva atazi n'ikintu abantu babikorera, nyuma akaza kuvumbura ko burya we yarari mu rundi ruhande. Niyo mpamvu rero usanga umurongo nyerekezabitsina cyangwa se sexual orientation isa naho igoye kwisobanukirwa, cyane cyane yuko muri rusange duhereye kuri Bibiliya dukunda benshi gusoma cyangwa se no kwizera ijambo yirimo, duhereye ku kwemera Imana muri rusange ntarinze no kuvuga Bibiliya, usanga abantu bavuga bati Imana yari yaremye abantu kugira ngo bakururwe nabo badahuje igitsina. Ntabwo Imana yari yaremye abantu kugira ngo bakururwe nabo bagihuje, cyangwa se ntabwo Imana yari yaremye umuntu ngo avuge ngo ngewe navukanye igitsina kitari icyanjye, ngo ntabwo numva atari icyanjye ngo reka ngihindure. Ibyo rero nibyo bituma hari n'igihe abantu batamenya sexual orientation yabo, kubera guhita nyine bajya muri uwo murongo w'ibyo sosiyete isa naho ibasaba. Ariko suti ni ryari umuntu atangira gufata icyo nakwita nko gufata uwo murongo w'imyitwarire nyerekezabitsina? Abantu benshi basobanukirwa n'umurongo w'imyitwarire nyerekezabitsina wabo iyo bageze mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, nubwo badahita babisobanukirwa ariko nibwo bahita batangira kugaragaza ya myitwarire izabaganisha ahangaha cyangwa se hariya. Muri icyo gihe rero nibwo batangira kwiyumvamo urukundo, nyine bamenya gukunda ibyo ari byo, bagatangira utangiye kumva ukunze kanaka niyo mutakundana, ariko muri wowe ukajya wumva uramukunze cyane, ubushyuhe bw'urukundo rukaza, bagatangira nyine kumva n'uburyohe bwarwo. Muri icyo gihe rero kiba gisa no kwiga gukunda, niho benshi batangira kumenya ababakurura mu rukundo. Donc mu gihe kanaka w'inshuti yawe uri kubona yabonye umukobwa w'inshuti ye cyangwa se yabonye umuhungu w'inshuti ye, ukajya wibaza se arumva ari byiza, doko wahugu ukabujya ubona abandi bakobwa bagenzi bawe kumva ni sawa, cyangwa se undi musore akabona abasore bagenzi bakumva ni sawa. Niba rero nk'urugero mu gihe cyawe cya mbere cyo gukunda utangira gukururwa n'abo muhuje igitsina kandi bigakomeza gutyo, ariko kera ukazumva ushishikajwe n'abantu bafite igitsina gitandukanye n'icyawe, uhita ubyumva nyine ko ushobora kuba uri gay cyangwa se kuri lesbian cyangwa se kuri bisexual. Ni ukuvuga ngo ba bantu bose baragukurura, abo muhuje igitsina, abo mutagihuje, ndetse na bombi icyarimwe, cyangwa se ukaza muri babandi ba pansexual, babandi noneho bakururwa n'abandi bamaze kuvuga bati jyewe ndahinduye, ntago nkiri umuhungu mumbabarire, ntago nkiri umugore ndashaka kuba umugabo, ngahita ngenda nkatezaho, ubundi bakampa n'imisemburo nkahita nihindukira umugabo nyine. Inshuro nyinshi rero nuko nguko umuntu avumbura aho aherereye. Akenshi usanga abantu batangira kubivumbura bakiri mu bugimbi n'ubwangavu, muri bya bihe byo kwiga gukunda, ariko bitabujije ko hari n'abantu bageraho bakabivumbura abakuze cyane. Urugero ngewe nkurikije n'abantu nagiye nganira nabo batandukanye, nuko akenshi usanga hari abantu bashinze ingo, ariko ugasanga yashinze urugo kubera ko agomba kurushinga, kubera ko sosiyete yamubwiraga ko agomba gushinga urugo, ndetse akaba yararushinze akanabyara, ariko ugasanga uwo babana ntabwo amwiyumvamo cyane, akora inshingano z'abashakanye nk'itegeko cyangwa se kuko agomba kubikora, ariko bitajya bimushimisha. Harimo rero n'abagera aho ngaho bakabirengaho, bagasa naho kwa kundi uvuga ngo umuntu aca inyuma uwo bashakanye, ugasanga nk'umugore aca inyuma umugabo we ariko akajya kureba undi mugore, kubera yuko yiyumvishemo uburezi byanze, ariko kuko azi ko mu Rwanda ubwo butinganyi tubwamaganira kure, akavuga ati sinava no mu rugo rwanjye kandi n'abantu bambona nabi, ahubwo akajya amera nk'ujya gukemura bya bibazo bye ku wundi muntu, yarangiza mu rugo agakora ku buryo bikorwa gake gashoboka, ubundi nyine akajya arerega uwo muntu bashakanye, cyangwa se n'umugabo nawe akabigenza gutyo. Ugasanga aca inyuma umugore we, ariko atamucana inyuma n'undi mugore, n'umugore w'ahandi, ahubwo n'undi mugabo. Ukabona umugabo wawe ni inshuti cyane y'undi mugabo, bahora bashoreranye, bahora bari kumwe, ukagira ngo ni ubucuti busanzwe bwa kigabo, kumbe nabo bajya mu bintu bijyanye na sexe, kumbe burya nawe ni umuntu yaguharitse, ntabwo wabimenye.
uko abantu rero babifata amadini n'imico imwe n'imwe bafite imyemerere y'uko ibintu byo kuba gay, byo kuba lesbian, byo kuba bisexual, no kuvuga ngo bafite imyemerere y'uko ibingibi tukwita ubutinganyi mu Kinyarwanda ari imimerere y'inzaduka idakwiriye guhabwa agaciro. Ndetse abanyamadini bakavuga bati abo ngabo bazarimburwa, bakakubwira ati ni naho Isodomu na Gomora nuko nguko nayo yaje gushya, nuko hari harajemo aba bantu babatinganye. Ku rundi ruhande rero abashakashatsi mu by'ubuvuzi bo bakaba bemeza ko bishoboka cyane kuba hariho abantu bateye gutyo muri kamere zabo, bityo benshi mu bameze batyo bakaba batabyigira cyangwa se ngo babihitemo, babigira amahitamo yabo, nkuko bavuga uti mpisemo kunywa inzoga cyangwa mpisemo kunywa itabi, nkuko babanyamadini twavuga gusanga ariko akenshi baba babitekereza bavuga bati uyu muntu yarayobye yagiye mu bya shitani, uyu nguyu. Donc science yo hari igihe igaragaza ko bashobora kuba batabyigira, katari ibintu bahitamo. Hariho kandi abantu bamaze kwakira umurongo w'imyitwarire nyerekeza bitsina wabo, sexual orientation, kandi n'ubundi bagakomeza no kuba mu madini yabo, ugasanga arasenga ariko adashobora kubyerera ngo bivuge mu idini kuko azi ko nko mu idini bashobora guhita bamuca cyangwa se bashaka kumuha nk'ibihano. Gusa kenshi usanga abangaba nyine babihisha kugira ngo badacibwa imanza. Kugira ngo rero undi muntu amenye niba kanaka ari umutinganyi, ni lesbian, ni gay, ni transgender cyangwa se ibindi bitandukanye, ubundi abirebera kuri gender identity ye. Gender identity ni uburyo umuntu yiyumva nk'umugabo, donc noneho wowe ku giti cyawe, apana uko wumva abandi cyangwa se apana uko ukururwa n'abandi, ahubwo wowe uko wiyumva, uburyo umuntu yiyumva nk'umugabo cyangwa se nk'umugore, cyangwa se ntagire na kimwe yumva aricyo muri ibyo ngibyo, bigatuma agira uko yitwara nk'uwo muntu yumva ari we nyine. Donc niba yumva ari umugore kandi twebwe tumureba tukabona ari umugabo, ugasanga yitwara nk'abagore, atangiye gushyiraho ibintu by'amaherena, atangiye gusiga utuntu ku munwa, uzajya kubona n'abagabo bafite utuntu tw'uduherena cyangwa se afite n'ukuntu yitwara ingendo cyangwa se n'ibindi. Donc hari ukuntu ushobora kubireba ukavuga uti uyu muntu ndabona ntarimo mushira amakenga neza, nubwo bwose kubirebera inyuma hari igihe ushobora no kwibeshya. Ariko iyo myitwarire umuntu afata niyo gender identity, kubera ikintu yiyumvamo, nubwo bwose twebwe cyaba atari cyo tubona inyuma. Ahangaha rero usanga abantu bamwe bafite gender identity ijyanye n'uko igitsina cyabo bavukanye kigaragara hanze. Donc nkanjye ugasanga navutse koko ndi umukobwa, ukabona nitwara gikobwa, nitwara kigore, cyangwa se undi we ugasanga ntabwo ari uko nguko bimeze, ugasanga hari abafite gender identity inyuranye n'igitsina kigaragara inyuma. Mu gihe nk'ubu ngubu nakagombye kuba nitwara kigore, ahubwo ngahitamo kwitwara kigabo. Abo ngabo rero nibo akenshi bavamo ba transgender, no kuvuga ngo bagera aho ngaho bakavuga bati ndambiwe gukomeza kwitwa umugore kandi numva ndi umugabo, reka ngende njye guhinduza kwa muganga babimfashemo bampere n'imisemburo ituma koko ngaragara nk'umuntu w'umugabo. Abantu rero bagaragaza gender identity yabo mu buryo butandukanye, bakabigaragariza mu myambarire, uburyo bambara, akabigaragariza mu mivugire, ugasanga umuntu ni umusore ariko yavuga ukagira ngo ni umukobwa n'inkumi, bakabigaragariza mu myitwarire, bakabigaragariza mu buryo mu bandi bantu bakunda, ugasanga umuntu abantu akunda nyine bakakwereka icyo we yiyumva ko ari cyo, ndetse bakabigaragariza no mu myidagaduro. Biroroshye cyane rero ko iyi myitwarire yose ishobora guhinduka mu gihe runaka bitewe n'uko nyirayo yiyumva. Donc ntabwo bivuga ko buri gihe niba mu bwangavu watangiye kwifata nka lesbian cyangwa se nk'umutinganyi cyangwa se nka gay nyine, ntabwo bivuga yuko ari kuzakomeza, hari igihe bihinduka. Donc ukagira amahirwe bikaba birahindutse ugahinduka heterosexual, cyangwa se ukazakomeza yanzira nyine wari watangiye. Gender identity rero ni wowe uriwe, nkuko nari maze kubisobanura, n'uburyo witwara ukurikije uwo wumva ko wowe uriwe. Mu gihe umurongo w'imyitwarire nyerekeza bitsina wawe cyangwa se sexual orientation ugaragarira mu bantu, noneho ukururwa nabo. Ese ukururwa nabo muhuje igitsina, ukururwa nabo mutagihuje, cyangwa se ukururwa na bose? Ibyo rero bikagenda biguha aho uhagaze. Nguko rero uko bihagaze. Reka abantu bafite umurongo w'imyitwarire nyerekeza bitsina usa naho utemewe muri societe mbabwire ngo mwihangane cyane. Iyo bigukundiye nyine ugasa naho wihingamo kuhindura bigakunda, biba ari byiza kurushaho. Burya iyo unyuranya na societe cyane biba ari ikibazo.
amahirwe menshi mufite nuko bigenda bifata indi ntera ubona ku isi muri rusange ibihugu byinshi bigenda birushaho gutanga ubwo burenganzira bitanga ubwo burenganzira nubwo kubemera Imana ukuntu bahita bavuga bati isi irimo irarangira ariko koko niba nkuko siyansi bivuga muba atari ibintu mwishyiramo biba ari ibintu biterwa n'uburyo mwavutse iki ngiki cyo ndanacyemera ku rundi ruhande kubera yuko nubwo harimo abashobora kubyishyiramo cyangwa kubyizanamo cyane cyane nka bariya navuze ngo bavuka ukumva uri nk'umukobwa tuvuge n'urugero ariko ukazajya witwara nk'abahungu kubera yuko muri wowe wifitemo imisemburo myinshi cyane ya gihungu cyangwa se hari n'abo usanga hanze ashobora kugaragaza nk'igitsina cy'umuhungu ariko mo imbere ugasanga afitemo nka iterisi ugasanga afite imyanya myibarukiro ya kigore ibyo ngibyo byose birashoboka ni anomali rimwe na rimwe zishobora kubaho nkuko umuntu nyine ashobora kuvuka afite akaregeya nkuko umuntu ashobora kuvuka yacitse afite ino rimwe ritariho amano ane kandi yagomba kuba 5 nkuko umuntu ashobora kuzana iyindi anomali ibyo ngibyo nabyo byose biba bishoboka rero mu kugenda bagerageza gushyira abo bantu muri societe kugira ngo nabo biyumve nk'abandi hari igihe usanga ibyo bice bitandukanye bagiye bavuka bidahura nyine babafasha kuba bakabihuza nubwo harimo naho bahita babiziramo muri caprice zabo agahita yumva ko ashaka kwihindura umugore cyangwa kwihindura umugabo kandi ibyo bibazo bindi we ntabyo afite ariko ku ruhande rumwe ni ibintu na siyansi ibifite ukuri ndagushimiye cyane rero nawe ufite uko ubifata ushobora gushyira hano muri comment ukambwira hanyuma kanda subscribe niba hari ushaka gusharinga iyi video mu sharinge hanyuma ukande like niba wayikunze ndagushimiye cyane ujye bika ko muri comment ushobora gushyiraho n'ibindi bintu wifuza ko nzavugaho urakoze